Na munu wandanja wana kuinda nziza anga. Nizihe. Duhele kuhili. Jackie, kuna mumbu kuna hiku muga. Gobasha wa kuru ongora. Mjati ya kugula hii, achira, kubumoteka na wa. Kura naifu kwa demand. Akanga haka kama. Oso uusha pingani. Gato. Gato, kaa ngaranga gapi. I'm going to go to the house. Hey guys, it's your boy Tumu Ivi. Today I am in Rubavu again. Gusangiye kubatembereza Rubavu ya ninjoro murebe ese Rubavu ninjoro biba byifashe. Let's go. Right now, we are trying to get transport from El Clasico to town, Gisenyi town. Street amahoma sigara yibara madara mavara magara bahara chunga gacha yudakinura haba ndi kumwe na gang na kimwe ngusaba ajugura sekura somyi rim bonanye guta gaya ipungo ndikora ibi byana bikunda abasore mbikome. But money produce repeated kicks, snare, bangiri sire. Nina bjina dute domitire, ngori business, ve muri vire. Niru kinyuma yubuchko kujira ngumbone kondongu musoro. Naboni ryo koto nkaboni bya na byose street bihindura indoro. I'm the beast nigga muri street nigga mara na ndi kumita beso. Plug beat. Wana mwita plug beat. Mukaya turaza kubata mo vibes with my gang. Yalla. It's a dupe of canicola. Lack, dupe. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Very fresh. Sergio, you're not going to go. You're not going to go.
kuko namenye ugifite yo kurya inyama ishaje urajegera my god you know that's not good right no yangoye motshwe ntabwo nyagukuyemo nayange wagombaga kunyishyura kuko wari wayakunze ariko numva nagahungira afite yo kwishyura ntabwo yari kuyamanye ndabizi twerekane mani cyakaganyishyura yabyo yangoye babirakubabaga This is the same as the Ele vira street. Já nem é agora. Na verdade. Mas eu tinha no combate com o subscribe e agora eu monetizei. Nem eu quando ia na bacura a vídeo spirit em Buffet. Yarari wakuri bira bibiri magana inani. Nanga kaka. I'm going to go to the house. Kwivuza
Rubyiruko rero mwirinde ibiyobyabwenge munirinde kujya musambaniraho dore nk'ubu mu bintu byose tuguze aka ntagakingirizo iyi niyo gati ziriya nica itazashize ni umugati n'amata urabona ko natumuyiva arimo aranywa amata iyo gati ubu rero sinzi impamvu mwaba mugomba kunywa ibintu by'ibiyobyabwenge ubu ushobora kubona ngo murasita afite derede Twe turi abagenzi inyuma tuzataha hahirwa inzira izahira ubu buzima mfite nibwo nirahira ukora byanga gusa uzabitsinda don't give up in your way imana irakwibuka hafi mu gasantire k'uruganda rwa Brazil as you can see this is the same way ukoresha ujya mu mujyi the same way n'ahantu uca umana kujya kwa west the same place mugiye guhira hey the same place you are going to be back are you ready ano zitege hari ya mumuji mumuji nuno mutsi magiye natse yabona je baba we kinje noza bro ubuni indaya ni yanga yamacyanga itaguhenze ndayisa neza igira isuku ndayitaguhenze neza wa neza gose nahuriye munyine mu biciro eh aguca 10000 10000 15000 kuryama karuganda kuryama bikaba ari indi byishyo kuryama musanga iwe cyangwa kuba wonishye shambwe kubishaka gose ushaka kumucyura ushaka kumucyura mu yaka 10000 Hajimi noneho udafite nkanje wenda udatwina hangaha ushaka kuba wenda yajya kumuririwe jump kumuririwe nyine round 1 round 5 ke one round so lawo uvuta buhomye nanone ni nanone nyine rabyumva ariko none se zazindi zutwa zazindi se zamacyani zanda gitano tu ase bro ubundi buzabwanga ari gisenye mubaye ugute nyine kuryama amaroji nangaya abayifite bishyira nayo urebye amaroji ntago benze ku maroji ikintu kitugoranye no buzima kuryama roji makian 5 wabona icyumba kwaizo nabonye mu mugize za bitatu na gitatu ya na gitatu yes ya ariko vetse ni gucyo ntabwo bigoranye nose abakobwa bakora umwuga w'uburaya nabo baraje baturutse nabinahanga baba baje gukora umwuga w'uburaya cyangwa nabaturutse mu bindi bice abenshi urebye ntabwo baba baturuka inaha ya baturuka mu zindi ntara mwizihe urebye abenshi akenshi baturuka hari Kalongi tukamo bakobwa benshi dufite na Huye na Iramena cyane inaha kenshi yana abanyagitaramo rege abanyagitaramo yeah. none se ko mu bantu uvuze bose nta muntu binanga uvuze cyangwa uw'i Kigali uvuze
Tuvuga ko yaba ikigari bataza guhigira aha ngaha cyangwa urenze baraza ariko ntagari cyane nkubwo ka bantu makubwi. None se ubwo nkizo nkinda yo kukibuye inda y'urusizi inda ya Gitarama ubundi uzitandukanyiriza wakazitandukanyije. Mbo nzitandukanyiriza bitewe n'ukuntu abenshi muco bagira bagirana langage yabo ukuntu bitwara. Uhitumenye uyu muntu ariko rangaje akenshi zikunda guterwa abana baturuka mu Musanze ibigogwe igisenye niwe wagiye bagiye bafite rangaje igiye itandukanye ariko nago wafata umuntu wihuye fata umuntu w'imuhanga fata umuntu w'ikigali ngo batandukanye muri rangaje nago shoboka urumva urebye nago ariko akunda umenyera imico y'abantu hari n'ukuntu ya ugira gutyo ukabona umuntu utari umuzi ariko wari ukora ariko kwitwara ukavuga icyo nzi cyo umuntu bitewe na character zi na hanzi ntabwo uyu muntu ari uwina ariko kujya ngo ubimenye bisanyeka ko bisaba inararigenze tayari biterwa n'umwanya mwamaranye na wa muntu kugira ngo nawe umumenye ni icyo bisaba none se nk'umuntu utari igisenyi urumva akaba ariko ateganya kuza n'igisenyi ariko ashaka iki ashaka nk'indaya ni iyihe karitsiye nziza yajya agasanga nk'indaya urumva ko nkeka ko indaya ziteka kuri mu kategori ndabeshyana ni iyihe karitsiye nziza n'igisenyi yajya nk'umuntu uri i Burayi umuntu uri hehe umuntu uri i Kigali umuntu uri za Nyanza akavuga ati nje igisenyi ariko nashaka indaya ni iyihe karitsiye nziza yayikuramo urebye twebwe ntago hano tuhafata nko mu cyaro hano ahangaha kuri Brussels none urabya ngo hano mwafata nko mu cyaro kuri Brussels kanya mbonara kwa West yabahahiye abahahiye ariko hari ntago ariho ushobora gusanga nk'uwo mukobwa ushaka ko ni wenda ntago rero hari abategera hari ahandi noneho hari umujyi ugendwa n'abantu benshi cyane ku buryo ki ewana n'injoro usohoka ugasanga bari ku murongo wowe ubwawe ugahitamo uko wamwishimiye ni hehe aho uzi nyine haba indaya aho nzi hambere ushobora kuba wagera neza naho bita kwa Nyanja Wanyanje nagana ni hano mu mujyi wa Gisenyi ukayigace nyine mu mutahazi yagira kwa uti ari uvuyano werekera kuri Petite Barrière yes mu kilometero kimwe ugeze kwa Nyanja but wajya bambwira koko ngo but haraho bita kuri Cotton Potoni nawo wakurinda nziza yes cyane rwose aho bita kuri Rabamba ahantu yire kuri Rabamba nawo wabindangiza yes no kuri Rabamba kwa Jean Marie wo bimeze bita nawo bita kwa Rugenda kwa Rugenda of course none zo ndanza tu mwego muziri ya mukazi tandukanyiriza mbo ariko amaso yawe araguha ako washimye ase kuri wowe umukobwa mwiza pe w'igitonore nk'uko nubabivuga umva yabameza ati urebye ntabwo bikomeye kuba ari mwiza ku giti cyawe urumva wowe ku giti cyawe umukobwa w'igitonore mwiza biragoranye kuba byonyine wavuga ngo umuntu ni mwiza bitewe n'ukuntu umenyeranye ariko ntabwo kureba umuntu mwiza ntabwo bigombera kuba umuntu ngo umenyeranye ku isura ushobora kumubona ari mwiza wowe ntabwo njyewe uri kuvuga ku isura kuko umutima n'ubundi nta muntu uhareba uravuga ati wenda ukavuga ati ndebye uriya mukobwa ni mwiza umukobwa mwiza kuri wowe aba ameze ati kuko n'ubundi umutima ntabwo tuwubona twebwe turebye inyuma basi araguha kuko nk'urugero nawe uramwiye ati ngo ahantu ngo wakura indaya nziza ni Rabamba umujya kwa Kajenda kwandi ese indaya zo kwa Kajenda no kuri Rabamba ni kwa nyeka mbwiye zitandukaniye urumva ko itandukaniye ririmo ni ubwiza urebye indaya ni zimwe kandi zikora umwuga umwe ariko ni wenda biterwa n'ukuntu umenyeranye n'umuntu kandi akenshi karakita z'umuntu ziguha uko ateye utiriwe uvuga ngo nose bro reka tureke kubeshyanya wahura n'umuntu iminota 30 ukamenya karakitiri ziwe niyo mpamvu nyine yo nakubaje urumva njyonyine mama njyewe ndahangana n'umushyitsi n'umuntu mushyashya ahangana ariko naje igisenyi sinshaka kwiraza ndashaka aho nakura indaya nziza nta muntu wandange aho nakura indaya nziza ahangana kuko njyewe ni izihe iyihe njyewe ni umushyitsi hano iyihe umva mu nyumve neza mwabagabo njyewe ni umushyitsi hano mvuye i Kigali
ariko ndagushaka kurangiye nyine ndashaka rero indatwararana niye nakwindanza twararana urashaka indanza ndashaka indanza twararana injira mu akara kabari kano hirya gato harara kabari nakora indaya niho rasanga harimo ababe bakita gute babandi bameze neza bagize nze indanza za kuri wimeze iti oya ndanza ziba bose umuntu n'umuntu burya oya ariko ari indaya ushaka kuvuga ati byiwe ino ndaya igikorwa cy'uburayi giye gukora kirya ryoshye cyaba risa wenda muri urwo rwego hari abantu baciriritse buri muntu wese aba afite urwego rwe ese wowe urumva rero ziratandukanye wowe ku giti cyawe indaya ushaka ni zimwe zituruza zimwe zo mu nzego zo hejuru oya ntabwo ari ukuvuga ati izo nzego zitandukana gute urashaka bamwe mu nzego zo hejuru ndashaka indaya nziza wumva ko ari nziza mwakara akabari kararwo niho urabakura sawa muzima mumfashe ndiyani gisenyi mvuye Kigali ntabwo n'umwe nzi mwanga sinshaka kwiraza njyenyine ndashaka indaya twararana ngwino ngufashe hano sheri niko ngo bimeze bite ndashaka indaya nziza twararana sister nawe wamenyera muza ko waje waza musika namugeje uru wari kwaze mu Rana nawe niyo uri mwiza ariko ndumunda gushimira ndagira yo ese muraduherekeje oya humura ni nyene nta kintu yagutwara nta kintu abarusaje ndareje kari hariya undi domingo ye nese ko muri kuturenga sibaye uriya ni wawundi w'ikibuno uri hehe Jackie, ngo mbumbe ko nari kuvuga. Ngo bashaka kurongora. Ero ni chakuje. Oh, Jackie wangu. Ndo dadang. Nese nyine. Nembeze. Mubanza mutubwire, ibyo turi gushaka ni ibi umujinga ahitamo kuramo ndagasa mwese ubona turakurongorera mu muhanda wa kintu ku isuku murandongorera ati abantu bako mu mabere turakurongora mu mabere hatabona se wowe mu muhanda ijo ya kidatango ugenge bwa buri makantu kamwe ndahamwe umva wowe wambara ngiye ngamba mu mabere bahita ngamba neza njamba ducumu twose ariko Ndabikora ati kicimbire tubihangize.
Uya mane nago turaba gatoya nago turaba n'ubwongozo umuntu imbwa ano se bicere se mamuru gukora nise tuvugane mane tuve mu ukore yuza n'ambwa umuzungu na havuye wapfe kayihere uwanda oyi tuve mu mane tuve mu handa bwo yuza muna kayi yo gishi yo gyo kare ku muzungu tugera ko tuvugane turi ku kabari mukaba muri ibintu Ndagira ngo mbabwire ko ibintu byose twashutinze kuva ubu turi Gisenyi already ubu turi Gisenyi twaje kureba ubuzima bw'Igisenyi abantu babayeho gute amanywa yawe ameze ate ku mashyuza bimeze bite ku mazi bimeze bite twagiye dusura ama areas agiye atandukanye mbo twageze kuri Brasserie tubaza ubuzima indazi bayemo ibiki turi kugenda tubaza tubivuga twikina bisanzwe nyine nk'umuvuroga nka ukwishe n'ama video yacu ubona ko ari ibintu tugenda tubaza bitunguranye twahuye nabo hari abakobwa babiri baje no kwiyongera kare tubabaza bisanzwe twikinira ahubwo dutungura no gusanga abakobwa bari Serie gusa nyine nta mutima mubi mbasabe kwirinda rwose mwirinde izo ngeso mbi ingeso z'uburaya n'imbi ingeso z'uburaya n'imbi mubyirinde ni wowe wanacikanwe muvandimwe rwose kurusha agakingirizo.